Burya ngo amagara aruta amagana, kandi ngo kwirinda biruta kwivuza. Mu kiganiro cy'uyu munsi rero turarebera hamwe ibyiza n'umumaro w'ibitunguru by'amababi bizwi ku izina rya puwaro. Mwagiteguriwe kandi murakigezwaho nanjye M Shifa. Imboga rwatsi muri rusange ni nziza kuko zikungahaye ku ntungamubiri zitandukanye. Reka noneho turebere hamwe icyo puwaro zifasha mu bwirinzi bw'umubiri. Kurya ibitunguru bya puwaro bigabanya ibyago byo kurwara kanseri y'igifu n'iy'urura runini, icyo benshi bakunda kwita large intestine. Amakuru dukesha urubuga rwa Passeport Sante avuga ko kurya ibitunguru cyane byo mu bwoko bw'imboga nka puwaro biri mu bifasha umubiri gukomeza kuba mushya, dore ko usanga bikungahaye kuri vitamine zitandukanye, ndetse ko puwaro zifasha mu kugabanya ibyago byo kurwara kanseri. Aya makuru avuga ko nk'izindi mboga mu gihe kiriwe kenshi gishobora kugira uruhare mu kugabanya ibyago byo kwibasirwa na kanseri ku muntu. Ubushakashatsi butandukanye bwakozwe mu mwaka w'1988 n'ubwakozwe mu mwaka w'1990 bwagaragaje ko kurya puwaro bigabanya ibyago byo kwibasirwa na kanseri y'igifu na kanseri y'urura runini. Aha bavuga ko puwaro ibonekamo vitamine A, vitamine C, vitamine E, byose bigira uruhare mu mikorere myiza y'uturemangingo tugize umubiri. Aya makuru kandi avuga ko mu kinyejana cya 20 abashakashatsi bifashishije puwaro bagakora umuti uvura indwara zibasira inzira y'ubuhumekero nk'inkorora, allergie, trachée na bronchite. Hari benshi bakoresha ibi bitunguru mu kubafasha kugabanya kubyimba inda, cyane cyane ku bakunze guhura n'ikibazo cy'igogorwa ritagenda neza. Aya makuru kandi nanone avuga ko nyinshi mu ntungamubiri ziboneka mu gitunguru ziba zirunze ku gace k'ibara ry'icyatsi, aho umuntu ashobora kugikoresha mu buryo butandukanye mu guteka kandi bwose bukagira akamaro. Hari abakunda kugishyira muri potaje, abandi mu yandi mafunguro atandukanye. Mu kiganiro na Nyiramana na Kagoyire bacuruza imboga mu isoko rya Kimironko, batangaje ko akenshi abakunze kugura ibi bitunguru bya puwaro ari bake. Bati bigurwa kenshi n'abateka isombe cyangwa abakunda potaje. Ndagushimiye wowe twabanye muri iki kiganiro. Uwambaye ikirezi ntamenya ko cyera. Nkwifurije kugira impagarike n'ubugingo, wirira ibitunguru bya puwaro, maze ibyo byiza ntubyihererane. Kora share, like na subscribe kugira ngo ujye uhora ubona ibyiza twabateguriye.